Diane yarari mu rugo iwe bazanye agatent gatoya hari akantu ka jardin kari imbere aho ngaho ariko ni hatoya bazanye agatent kugira ngo imvura mutse naguye abantu babone uko bakomeza gahunda zikiriyo hari akariri arikorari worship team noya Cynthia yazanye bari kuririmba bafite agasente bazanye bari gucuranga hari numuvuga ubutumwa Cynthia niwe wateguye ibintu byose byaho ngaho yazanye n'ibintu by'ibitermosi binini biba bishyushya icyayi kugira ngo abantu nibakenera icyayi babone icyo kunywa DJ nawe yazanye inzoga ibintu byose bisa nkaho biri ku murongo gusa abantu bari bataraza ari benshi hari hari worship team bateguye baraho ngaho bari gucuranga buhoro buhoro ubona yuko basa nkaho nubu bari bategereje ko abashyitsi batangira kuhagera baje gufata mu mugongo Diane Diane ari mu cyumba yagiye kumva yumva umuntu arakomanze arahaguruka aragenda arakingura ku rugi Diane oh my god ça va yeah it is hanze bimeze neza nta kibazo intebe kugeza ubu nta kibazo turagira ariko abantu bakomeje kugenda biyongera abayise ko numva nta bantu abantu benshi tuziranye reka kufatwaza Lionel yabanye n'abantu benshi Diane ndetse nabo ku kazi nabo baje benshi ndetse twanazanye ku kazi wacu yeah erega yazaga kugusura baramunzi ni benshi basomye ibitabo bya Lionel ahubwo narinje kukubwira ngo ntiwumve umaze kwitegura waza muri saro byibuza kugira ngo babone aho bagusanga bagusuhuza umuntu utumwe ndaje kandi Diane igihe icyo ari cyo cyose uri bunkenere ndahari Mark yahubiye Diane bamara umwanya bafatanye bahubiranye arangije asubirayo Diane nawe arongera aca mu ndirirwa ngo arebe neza ko ameze neza abone kujya kwicara muri salon aho abashyitsi bari buze bamusanga abantu bagiye baza batandukanye bamusuhuza bamukomeza abazi ubona barize Diane akareba bamwe arabona bazi ku kazi hari abo bakorana abaforomo batandukanye abo bajyaga bavugana nabo batavugana ariko ajya abona aho ngaho ku kazi wabo hari abo yajyaga abona ari inshuti za ba Mark hari abo yajyaga asanga ku kazi ka ba Didier yabaga yagiye muri restaurant ya Didier abantu wabonaga ari nk'inshuti za Lionel kwa kundi babaga basohotse na Lionel ukabona hari abantu baciye kuri iyo table barabasuhuje abantu benshi batandukanye bagiye baza gusa benshi Diane ntabwo bazi hanze tent itangiye gusa nkaho yuzuye Didier araje asa nk'ubwira Diane ati reka tuvugane gato amushyira ku ruhande abantu batangiye kuba benshi ndumva Cynthia Mark mbwirira muze mwese muze Cynthia iki kibazo turagikora iki ariko njye nari nabibonye nabibonye pe nabimubwiye Diane yuko abantu bashobora kuza kuba benshi bamaze kuba benshi nkurikije abaje cyagiye ku gitabo nari mbizi ko ari bube benshi hanyuma se umvuga butumwa wazanye hari ukuntu ya kwihutisha gahunda nta kibazo ndamubwira yihutisha gahunda kugira ngo bagende dutanga amata mu by'ukuri kugeza ubu ntacyo dufite itangazo rihari riraba ari rimwe gusa kubabwira ahandi ikiriyo cyabera kuko simbona rwose simbona kuba cyakomereza hano kandi umenye ko n'umuryango wa Lionel utaragira nawo ni benshi barakenera umwanya uhagije sinzi icyo mubitekerezaho Mark Cynthia nibyo reka tubabwire reka mubwire umuvuga w'utumwa yagerageze guhina hanyuma tuse nk'aho basoza gahunda y'umunsi wa mbere tunatekereza aho twabishyira hakiri kare byaba byiza bagiye byibuza bahazi ariko ejo twari twavuganye na Diane araho umwari mwabonye nari namupropoje ko byabera kuri ya nzu ya Yezu
hari yeje ubundi Lionel ya muri iki gitabo hari hari atwa kare ako kanya Cynthia kibivuga yaba ari Mark yaba ari Didier bose bahise icyarimwe mwijwi rimwe bavuga bati ntago bishoboka ntago twajya muri Lianzo ntago hari ya se oye ntago hari byashoboka rwose byashoboka rwose oya hariya ntago byavamo ntago byavamo Tony nawe hari ukuntu atabifashe neza buriya nuko Lionel atabikubwiye Cynthia Didier Mark nabyumvise ntago nanizi yuko iriya nzu ifite ikihe kibazo se kujyanayo abantu benshi nanone numva turi kugora Tony kameme Tony yabyanga se bakiri muri ibyo ngibyo ku kanya Tony nawe yahise atunguka mu rugi inyuma yabo aje nibwo yari akihagera yaraje ahita aboneza kwa Diana muhobera Tony urabona amaso yatukuye ubona yuko ari umuntu byakubise cyane byashegeshe kurusha abandi yahubiye Diana amubwira ati komera impore ihangane ako kanya abandi bashyitsi nabo baraje basa nkaho batwara Diana Cynthia yise aboneraho afata Tony aramusuhuza ahita amukurura iruhande aho ngaho ba Didier na Mark bari aramubwira ati ahubwo Tony ngize Imana uraje sorry nakiririwe oye nta kibazo ahubwo dufashe gukemura iki kibazo abantu babaye benshi cyane turashaka ahandi hantu nanjye kubona uko ninjira it was terrible nise iriya nzu twakoreyemo ejo bundi ntabwo yidutiza ahandi Lionel ya muri iki gitabo cyitwa bari ho twakomereza abantu bahajya se ya ni hanini inzu nini afite jardin nini ikibazo Cynthia it's fine mu gihe tonari gusubiza Cynthia ati nta kibazo Didier na Mark bari kumwicira amajisho bamwereka bati no bamwicira ijisho bamugerageza kumucira amasiri bati no ufite n'agafunguzo kaho hano na kubwiriza ariko Tony warambwiye ngo hari ukeneye kuhavugurura no ibi byangiritse ntabwo ari byinshi twabihindura ibyo nakukanya it's okay abantu buriya si inzu yabo abantu ahantu haza abantu benshi abantu barahonona uyu ni Lionel turi kuvuga Didier ntabwo twaburaho dukorera ikiri mfite inzu iri free merci Tony reka ngende nkupange ngo it's fine urufunguzo ushatse waruma nka akira urufunguzo kanam sorry kabisa Didier sorry nakiririwe Tony nkubungugu ni gute wemereye Cynthia hariya hantu why man gute se kuki inama mwemereye iriya nzu urayizi uzi ibyo tuhakorera uribaza abagore bacu kuba muri iriya nzu buri munsi bahaza ubwo we ntiwumva yuko hari ikintu bazabona ntabwo nabitekereje ariko utabitekereje twakwiciraga isi ntubibone urabyibaza